Ninde wapfuye? Ninde Nana Kasra. Jesus! Jesus. Jesus. Oya, ni ayanjye, ni ayanjye. Ayawe se? Yawe wigeze uyahata? Aya mafaranga ni njya wari oya. Itonde mwana, itonde natagukubita. It was at this moment that he knew. Umva wa mugabo, uzajye ushinga Oya, umenye nta nawe. bantu, ariko nta bantu, urabona nawe. Nagukubita sha. Urabona nawe. Oya, urabona. Buretse, buretse. Oya, urabona Buretse nawe. twumvikane ko buretse. Ngaho mbwira rero. Iyi kofi si uyibonye aha? Si uyibonye? Kofi ni iyanjye. Nana Kasra. Ngo nkubwire twumvikane. No. Nikoze ikofi mba ndayibuze, noneho mpise mvuga ati reka ngaruke, mpita mbona ugiye kuyitoragura, none nsanze ari iyanjye. None se ikigaragaza ko ari iyawe ni iki? Reka nze ndebe. Ikigaragaza ko ari iyawe. Reka nze ndebe sha, nkwereke inuza indangamuntu. Ariko indangamuntu yanjye manza nayisize mu rugo mwana, manza nayisize mu rugo. Reka turebe nyine, yigarure turebe. Ariko se mwana, ntukankureho gutyo, urabona ngewe nsa nkawe? Wapfuye? Urabona Ninde? muriye hehe nawe ku buryo unkoraho gutyo? Ave mwana, twumvikane, twumvikane. Nimba udashaka ko nkukura amenyo, ureke kunyegera cyane no kunkoraho cyane, sibyo? Ikofi yisanze mu muhanda, ni njye wayihataye, ntago ari iyawe. Reka mbe ngiye, weho taha nyine ubwo. Oya, ariko sha, wowe ukoraho ni iki? Ubona utari kubyumva neza. Dore ukuntu tugiye kubigenza. Dore ukuntu tugiye kubyanzura mbega. Tugiye kwiha ikibuga turwane. Ayé mi tèmi bá mi. Nunkubita ikofi ndayiguye, ninkukubita ikofi ndayiguye. Okay, twagiye. Ngwino tugende muri tuno twawe. Reka busha tugende, yenda utavuga ngo genda tugende. Bite. Ninde wapfuye? Ninde? Nana Kasra. No. Uriya mbwa uraza kutwivangamo. None se ubundi reka udatsinda ikofi. Reka nkubwire. Ako mwana, ushaka ko ajya Icyo twa Aujourd'hui aussi. Ninde wapfuye? Ninde? Ninde wapfuye? Ngenda kubwira ngo ngenda kubwiye ngo. Uzi ko yaranyishe. Uzi ko yaranyishe. Oya, muri murafiki. Umva nyine, urabona narindi kumanuka gutya ngiye kureba ka kabebi kanjye kepfuye nyine. It was at this moment that he knew. Mba He fucked up. Noneho uyu mutipe araza arayitoragura, nyimwatsi ahita avuga ngo ubwo ngo yariye sha. Emmanuel, are you telling me the truth? Kandi nawe ntuzane imitwaro. Oya, turebe iyo kofi murimo murapfa ko nanjye Dore iyi ndayitanga. kofi ni iyanjye, dore iyi. Iyo kofi ni yanjye. Oya, ntayo. None ari iyanjye, dore ikimenyetso cy'intoki. Nana kafra. Dore igiye kuba gato, reka tuyice tuyigabane. No. Imbwa zimbijije icyunzwe. Ariko si ubundi mwana, reka nkwereke, njyewe urabona ndi umukire, mba ninywera za mayoneze, mba ninywera za mayoneze akagira ikintu bituma umutima wanjye uhagarara. Urabona rero, reka nkwereke, ubona byananiranye njyewe nawe habuze uwemera, reka tugakaba. Ako kantu rero, ako kantu aho rwose. Noneho ariko reka nkwereke, urabona ko abantu bazaga iyo wateranye ibigeri nyine, nidusangamo 10,000 ndafata 7000 utware 3. Wenda 9 we. 9 utware 1000 se? Ntakibura. Oya, reka nkubwire, 7 ni byinshi, ni 5 5. Ushaka se tukabana 50-50? Imbaraga zanjye natakaje, ibiro bimashije kumvamo sha. None njyewe Reba reba inda uko ngano, yanjye. reba uko ngano, inkoni wankubise kwa muganga. Naribi mwana, nuko natagishaka kurwana, naribi. Reka tugure, nidusangamo nk'100,000, ariko noneho ndatwara 60 utwara Zana iyo 50. kofi, ariko ubundi zana iyo None se kofi. nyuguhe? Sha, wowe umeze nk'igisambo dete uyitwa. Nta kindi kiri kuza gukiza, nta kindi kiri kuza gukiza se ngo? Ntacyo ndabona, ntawe uhari. None se urumva wagira ngo harimo ibifaranga byinshi mwa. We ninde wapfuye, ninde ate ni? Inkoni wankubise zose Yesu azakwishyura. Ese azazinyishyure se mwa? Ariko ko ari amafaranga, yewe ntabwo bwacu nta mafaranga.